ngo mana yanjye ngo ndagusabye ngo ngabanyiriza urubyaro kandi bituma byarara bikora ako ntukambaze ndikomereje ngo mana rwose ngo uzangabanyiriza urubyaro ibituma byara yabikoze mana yanjye uzandinde sinzasebe ibyo arimo bimutera guseba mana yanjye gye rwose ndabara narize sinabo muyede agasabiriza umuyede ibitekerezo byawe nibyo wowe rero abantu barashanga imana bakorere ibitari mu bitekerezo byabo agura ubwonko bwawe Change your mind. Twice. Let me tell you. Change your mind. Ntidufite gutinya habe na gato. Kuko ubuzima bwacu buri muri we. Haba mu byago ndetse no mu makuba. Aturindishi mbabazagira haba mu byago ndetse no mu makuba aturindishi mbabazagira ntidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri we haba mu byago ndetse no mu makuba Aturindishi mbabazagira haba mu byago ndetse no mu makuba Aturindishi mbabazagira ntidufite gutinya habe na gatoya kuko ubuzima bwacu buri muri we haba mu byago ndetse no mu makuba Aturindishi mbabazagira haba mu byago ndetse no mu makuba Aturindishi mbabazagira Murakoze cyane mwebwe mwese mudukurikiye Amen ndetse murumva ko dufite amajwi meza twabigerageza burya twabikora kandi Imana ishobora kutubashisha bya bintu bikemera reka tubasuze mwebwe mwese bakunze birembo ryera TV mwahisemo neza gukunda irembo ryera kandi turi kumwe n'abashyitsi hano ariko turagira ngo tubibutse gukora subscribe ndetse na share hanyuma musangize n'abantu bose ubutumwa bwiza kuko ibyo tugiye kubabwira ni ibintu bifite imbaraga ni ibintu birimo ubwenge ni ibintu birimo mwuka w'Imana niyo mpamvu rero tubifurije ibihe byiza abari muri Amerika mwese turabashuhuje abari mu Burayi mu Bubiligi mwese turabasuhuje ariko cyane cyane turazirikana mushiki wacu Arine aba muri Dubai kandi ahagarariye irembo ryera TV hariya kuri umugabane hariya nyine aho ngaho nyine kure yacu ariko hafi yacu nanone buriya turasa naho twegeranye rero ntabwo twarenze ingohe abanyarwanda biwacu bari hano nabo ari n'ibihugu duturanye Burundi nka Kongo ndetse n'abandi banumva ikinyarwanda vuba mwese tubahaye ikaze ku irembo ryera TV tugiye rero kugaruka muri cya kiganiro cyitwa imizi y'ikizere mu rusobe rw'amateka yacu ibyo twagiye tunyuramo ni ibintu byinshi byagiye biranga ubuzima bwacu ariko tukibaza ngo hese iyo munsi ikizere cyejo turagikura hehe dushingiye kuki rero turaza kureba cyane hari ijambo riba muri Bibiliya kandi rivuga inshuro nyinshi risaga inshuro 365 ubwo ni ukuvuga ngo ni ijambo rivugwa buri munsi Imana ikubwira ngo ntutinye niyo mpamvu twahereye aho ngaho havuga ngo ntutinye uko umutima uteye ubwire ngo ntutinye we warubabaye ntutinye turi kumwe n'abashyitsi reka rero batangire batwibwira reka duhere ku hano hirya turaza gusozereza ku muntu mukuru hano mureba Imana yahamagaye kandi ikoresha ibintu bikomeye. Watangira wibwira abantu bakurikira irembo ryera TV. Murakoze cyane mukozi b'Imana. Na mazina nitwa Senyumva Janvier. Ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Nawe ufite imizi y'ikizere muri Kristo Yesu. Turi kumwe n'uyu rero nawe nabibwira amazina ye ni umugabo wo kwivuga ariko arakeye afite umusatsi mwiza cyane. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha nitwishimwe Selasi ndu mugabo ndu mukristo nteranira muri ADEPR Imana iduhana umugisha Imana kandi yaraguhamagaye oya yuzuye muri twebwe ituye muri twikorera muri twe
icyo kintu bivuze ni kiza. Imana yacu ntago tuyirebera kure, ahubwo tuyirebera muri twebwe ni iringi. Hanyuma turi kumwe hano n'umushumba nawe arabibwira. Murakoze cyane, nitwa Pastor Ntambabazi Jean Baptiste. Ngira umugisha wo kubana n'abakozi b'Imana, abahanuzi, abantu bakora Imana igihe kirekire, Janvier Silas ndetse na mwarimu wanjye cyane nkunda Spirie. Hari akantu yampaye Musanze Butare akavuga nitonze. Nimero ndinezere umutima wanjye, kandi nkuko asuhuje abavandimwe, nanjye yagira ngo munyemereye suhuze wo muri Guadeloupe, umukristo wanjye nkunda cyane, suhuze Gentile Canada, suhuze na Alice uri mu gihugu cyo muri Amerika, inshuti zanjye zo akadasohoka, babandi bankurikiraho nerekeye bose ni benshi sinabona uko abantu bo kwifisha narenze n'ifisha, ahubwo barimutse bava kwifishe ahubwo bashyira mu gitabo kibanga. Ku fisha umuntu ayireba no ni mwibanga aba ni babandi nibuka isaha yose buriya ni nkuko burya rero. Murakoze, ndabashimiye nkaba ngeze aha ngaha rero. Imana ibahe umugisha cyo kuvuga ngo ndi umugabo byo bwo ndi umusaza, kuko kuba umugabo byo narenze umusaza byo kuba umugabo ndu mugabo wa Kristo wo guhamya Kristo, ariko gusaza aho ndakuzumana nako mwitwicaranye muri abana kuri gihe urumva rero. Rero nkabaneshwe no kuba mpagararanye namwe twicaranye hano hantu, kandi nibwira ngo uyu munsi turashaka gucukumbura jina jambo. Icyo cyo nicyo kabisa, nicyo. Aha muhawe ikaze rero ku irembo kuri mikoronisipiri Hakizimana, nk'uko mubizi nange ndo umukozi w'Imana, ariko hariya umuntu ukora ibintu bigaragara ariko watagaragara mbega akoreshwa n'Imana, nijya kuvuga ngo akora nk'Imana, burya Imana ikora ibintu bigaragara ariko yo ntihita igaragara ikagaragarira mu mirimo yayo, yitwa Masengesho Samuel, ni umukozi w'Imana cyane, Imana imuhe umugisha. Iyi munsi rero tugiye kuvuga ku mizi y'icyizere, tuvuga ngo ntutinye, aho twashingiye ku byanditswe biri muri Yesaya igice cya 41, aho Imana yabwiye Yakobo, iramubwira ngo Yakobo we ntutinye kuko ndi Imana yawe. Aha, reka rero wenda dusabe umushumba ahadusomere. Ya kamasome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza niko ko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bamware abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka, abakugisha impaka abashaka uzabashaka ubaburi, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho, kuko njye Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkakubwira ngo witinya ndagutabaye. Komeza iyi Bibiliya yakorewe ikiganiro. Ariko nyakubaha mushumba, ubundi kuki Imana ibwira abantu ngo ntibatinye? Mbo ndabona ubundi Bibiliya buri gihe cyose ijambo ry'Imana ni igisubizo cy'ikibazo gihari. Ko Imana yavuze ngo ntibatinye, nuko hari batinyisha. Bihari. Buryo umurongo wa kane uravuga ngo ni njye Imana yatangiye kuvuga mbere kandi ndakomeza. Icyabongereza bitse ngo each generation has our no problem. Nuvuga ngo buri generation yose, buri muntu wese ibibazo birahari, ariko ni Imana igize gute irahari. So kuvuga ngo ntutinye bisobanura ko ari ikigutinyisha. Ntiwihebe bisobanura ko ari bikwihebesha. Nzagutabara nuko hari bigutera. Ni manda. Sinzi niba uri kunyumva. Ni ukuvuga ngo buri gihe la parole de Dieu cyangwa ijambo ry'Imana riza nk'igisubizo gisubiza ikibazo cyari gihari. Ntabwo yakubwira ngo ntutinye hatari bigutinyisha. Urabyumva? Ntabwo yakubwira ngo nzagutabara hatari bigutera. Haha ndavuze ngo bazagutera. Nkubwire rero, bambaje ikibazo kimwe ndafashwe reka n'abandi baze kuvuga, ariko ujye umenya iri jambo rimwe. Ubundi abantu baradutererana Imana ikadutabara,
bakadutera ikadutabara bakatwanga ikadukunda bakatubeshyira ikababeshyuza bakaturwanya ikaturwanirira haleluya bakaturoge karogora alemanda la bisia nuvuga ngo Imana buri gihe ikora da different ikora ikinyuranyo kibihari bakubeshyira ikababeshyuza bakuvuga nabi kakuvuga neza bakwima ibyo kugika kugaburira bagutuka ikabwitura n'umwanya ndamukunda nuvuga ngo buri gihe ijambo ry'Imana riza nk'igisubizo cy'ikibazo cyari gihari remanda yose hanyuma Siraz, wewe kuki Imana ikubwiye ngo ntutinye? Iyi kubwiye ngo ntutinye. Bishatse kuvuga iki? Haba hari ibintu bikuri hejuru. Urebesha amaso bimwe biri imbere yawe ibindi ku mpande bikaguhahamura. Bigutsikamiye byaguteye ubwoba. None muri uko guhahamuka Imana y'ubwayo ikiyeranye kavuga ati ntutinye. Muri ibyo urebe imbere yawe bona biguteye ubwoba ntutinye. Ndi kumwe nawe nzagutabara. Nzakurinda nzakuramiza ukuboko kw'iburyo nuko ibireba hari imbaraga zaguhagurukiye ariko ubwayo kuko yabimenye mbere niyo mpamvu ifite kuvuga ati nzagutabara ntutinye ubundi Imana kujya imenya mbere ibidusanga kugira ngo bitugirire nabi noneho kubimenya kwayo bitera ubwayo kuzigahita idusanga tuvuga ati ntimutinye ndi kumwe nama yatubwiye ati silence ntutinye nzakurinda nzagukomeza nzaguhagarara ibigwiga nzabirwanya wihagari ku mutima Beso mikerema muri iryo shamba ryo kuvuga ngo ntutinye muri iryo shamba ryo kuvuga ngo ntutinye nubwo imbaraga zihari zikurwanya ziraho ziri mu gusukuma zigusanga ariko ikurwanira ihagaza aho ngaho imbere yawe niyo yavuze ngo nzacamo kabiri ibyuma by'ibihindizo ikabicamo kabiri avuga ngo imisozi nzahaterereza ntitugire ubwoba rero ntidutinye kuko uturwanira arahari ari kumwe nawe reka tubaze Janvier ijambo ntutinye ry'Imana ryagutunga rikakubeshaho ijambo rivuga ngo ntutinye Imana ivuze rikubeshaho rikakurinda aho wari gupfira ariko kandi ntuhagwe kubera ko ijambo rivuga ngo ntutinye rivuzwe n'Imana rifitemo ububasha ryifitemo ubushobozi ryifitemo imbaraga zishobora kukurindira abandi bagiye kugwa ari wowe ntuhagwe ijambo rivuga ngo ntutinye Imana ubundi nkuko mushumba bivuze kandi nkuko mukozi Imana bivuze Silasi ijambo rivuze ngo ntutinye nuko Imana abonye ibiguteye ubwoba kandi hari igihe habara amaboko agutsikamiye yibigutsikamiye yibikubangamiye none wagira ubwoba Imana ikavuga ijambo rivuga ngo ntugire ubwoba rero ijambo rivuga ngo ntugire ubwoba rivuzwe n'Imana rikubeshaho impfubyi kiga the way cans is be lost the way us impfubyi kiga kubera ijambo rivuga ngo ntutinye umupfakazi akabaho udafite akazi ijambo rivuga ngo ntutinye rikamubeshaho akabaho Imana ariko ijambo ntutinye wese ndacyakubaza waribwira umuntu wabuze urubyaro ndabanza ngo banze mvuga ikintu rikamubeshaho reka gatoya kagato turi muri ntutinye y'Imana kagato waruzi impamvu imirwa ngo ntutinye nuko mu ntwaro satana agira agira intwaro yitwa iterabwoba rero ntutinye ni igishitsi kibangamira dayimoni reka dusesengura ibintu noneho ubundi ijambo ntutinye twanasobanuye ngo ntari bigutinyisha oya mu ntwaro satana agira yacuze zikamuhira ni ukubikamwa abantu ubwoba ko satani ubwe iyo ashaka kubikamo ubwoba nakwereka mu ikofi hakiri nk'ibihumbi ijana aracunga ukabirya hasigaramo igihumbi akavuga ati urajya he nyirinzi araje abana baraje none ugahita ugwa mu bwoba ariko abafite Kristo muri bo barabwira ngo dayimoni tuza iyakoze biriya rimanda ya sipe ntaho yagiye izakomeza ibikore burya abantu bajya bavuga ijambo mu bice munani bigaragara Pawulo asobanurira abantu abwira ngo abantu bikore nto tubabwiza ukuri ngo ibyo mutubwira mudukanga twe ntabwo badufite tubabwiye ibyatubereho i Makedoniya ngo twari twihebye twenda nko gupfa so iyo turokoye urupfu ubundi niravuga ngo ntidushaka ko mutamenya akaga n'amakuba twahuriye na oya uzi impamvu babwiye gutyo se bari batangiye kumuzana hamatiku ntiyahamagawe nizo yasengewe ntituzi mbega bashaka kumukabwira ati mwabana mwidukanga ibyabere i Makedoniya murabizi ariko
urumva ndashaka kubabwira hararara binisandora le ubundi ni byiza ko burya iyaturokoye urupfu cyari igisubizo yabwiraga abakora into bamusozoguraga ngavugishanje agaringo mu nzandiko zarakanga bandi ntago tumuzi cyane ko umuntu umwe 12 ntiyararimo urumva neza ariko yarahamagawe n'Imana none urumva gatere ko mwaretse ubwo bugambo bwanyu n'amatiku atireka tuno babwira makuru none tibiro birahidutse kugira ngo nigeze no kurya nta kazi ngira uyu munsi nakangwa nuko umushahara wavuye iyantunze ndi butare ikantunga ndi Kigali ikampura ukweto ikamvana kuri kamambiri rando sikete pa ikankura mu gasuzuguro ikamvana gucuguza inkono za rubanda ikankura mu kuragira intama mva nkubwire Diamond yandoko yurupfu nanuyu munsi iracyagira gute nashaka kumvisha ko mu ntwaro shitana afite nta yindi yindi burya mbabwiza ukuri ngo agira iterabwo no kubikamo ubwoba rero iyo hamutse utubatewe ati hasigaye ngo bitanu mucere urashize ndagenda gute uburi umuswa witumbwira utari ko Diamond ceceka iyanzaniye umufuka maboko yaracyahari he nicyo nashaka kubwira rero ntutinye y'Uwiteka yakubeshaho it's the answer ubwaya ni igisubizo ni igisubire mu bakoze imana twumvikana ntagira uzakubeshya ngo satan ntazindi ntwaro satan agira intwaro yasigaranye no kukubikamo ubwoba barakwanga barakuroga urapfuye hari nabahanuzi b'iminsi bashyigikiye satan batagira ubuhanuzi buzima iguciye amaguru gukuye mu ijisho irakurangije ukuye minda ukagenda ugahamuka ariko uramubwira utari kubundi inkura hamaguru icyo gihe twe tuzamuka muri Yesaya 3:2 ngo muhumurize abantu banjye mubabwire ibyururutse iki nuko imitima yari iremerewe Henela pai nuvuga ngo icyo nashaka gusubiza kino kibazo nuko ntutinye ni igisubizo gisubiza satani kuko abantu bishwe n'iki kudatanga biva ku bwoba atiwe atase ni nyahereza umuntu ati ndasigara gute yajya gutanga agahita asa nkuhishe kuko atazi kubiba abantu barya icyacumi nuko bafite ubwoba abantu barya amaturu nuko bafite ubwoba abantu batazi gutanga nuko bafite ubwoba ibibaza ngo hari iki kiri bukurikira ikindi ariko twebwe tubwira abantu bakora intu ati mwitonde ibitutsi gusa amagambo gusa unduru gusa muzana reka tubahe amakuru iryo jambo rikomeza ntidushaka kubahisha mureke ubwo buntu bwanyu ijambo nutinye nanjye bagiye gutuma manura none ijambo nutinye ni ryo ryonyine ryatinze ikiraro ku nyanja itukura nicyo kintu Imana yabahaye bambukira kuri nutinye inyanzira kama nutinye rero yaguha kubyara nutinye yaguha guheka nutinye yakwimuraho waruri nutinye yaguha ibyangombwa nutinye Imana ibeshaho ikagaburira abadafite shinge na rugero ni ijambo ikubwiye ry'umunsi ijambo bita nutinye ni ijambo Imana yakoresheje bageze ahantu bikomeye nutinye niyo yatsinze Farawo nutinye ni yatunya amagare ya Farawo agwa hehe mu kimbo cy'Abisirayeli bari kugira gute bari kugwa aho bari kugwa bahabona ubuzima ariko se wowe nutinye siyikubakiye wenda urugo oya mushumba akivuga Revera Ntambabazi mushumba aranyishe ndapfuye ndazanzaye kuko avuze ibintu bikomeye nutinyirira kuzu akimara kuvuga ibyo mpise numva nzutse avuze ku muntu witwa Pahuro Pahuro akimara guhabwa imbaraga ageze ahantu mu nzira z'igidamasiko agahura n'umucyo kumva nijwe akagendera ku ijwi umuntu wumvise ijwi rivuga ngo ntutinye ntacyo kibaye nta na kimwe kibaye iryo rero rivuga ngo ntutinye yaranyubakiye na urabona nta urimo urabona nta abadayimoni mfite icyambere nuzuye umwuka wera Imana ituye muri njye igendera muri njyewe icya kabiri nanone nicaranye n'umushumba nicaranye nawe nicaranye n'uyu mukozi w'Imana bisobanuye ngo ntutinye ryarankuye hariya mu mwobo riramfata ravuga ati ngaho ndagusize ndagusigirije nutinye rero rigumane kuko rizakurengera n'ahakomeye oya nutinye rigumane rizakurengera n'ahakomeye ahakomeye ni hehe rero ushobora kugera hejuru y'ibyo abadayimoni bacukuye ariko ijambo ntutinye Imana aho yarivugiye irahacunga irahacunga nubwo ibiguhiga bihari ariko yohereza amari kubukura hejuru y'ibyo byobo kavuga ngo humura ndi kumwe nawe nzakurwanira nzakubera amaso ijambo ntutinye ikintu bita umwuka w'ubwoba niyo turufu ya satani umwuka w'ubwoba kubiba ubwoba mu bantu
kugira ngo abantu bahabuke usa nkubwira abantu ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga ufata mpiri ibiri mu mutima bitekerezwa yo ntwaro na Amerika ntayigira yigira bi ntago ari kubasenyera amazu yabo ariko twabarokore dufite intwaro muri twa ifata mpiri bitekerezwa mu mitima atarabumbura kanu kabacakiye ibyo afata nuko ari turabicakira nuko ifata mpiri ngo tukabiterura tukabihonda ngo kandi kwiteguye guhora kose ko kutumvira Imana aha turi mu kiganiro imizi y'ikizere mu rusobe rw'amateka yacu ihanyuma urusobe rw'amateka yacu rwaturemye mu bwoba kugeza ubwo umuntu atinya guhaguruka atinya gusohoka kandi ari kumanywa atinya kurangura kandi yabasha gucuruza atinya gushaka kandi afite fiance atinya kurambagiza ni kibazo cy'amateka dufite y'ubwoba ni wo mutsi icyo kintu cyadutsikame kivuga ngo ese nabahone nabahone ereza abandi jambo gatoya Satani ubundi afite ubugome mu ntwaro twabonye yitwa ngo ubwoba abashwe n'ubwoba akabica nta bashyingura abashyira hagaragara kugira umuntu ahareba Nvango ikwereka ubutike yahombye nkuzi cyayihombeje kakwereka kubatsa urugo rukamunanira nkuzi cyatumye urugo rwo rumunanira kakwereka umuntu washatse ntabyare nkuzi cyamubujije buri gihe akwereka imirambo yabo yishe ariko abafite kwikuramo bwa bwoba bango Kristo wanjye arashoboye haleluya ngoba zabana oya reka tubaze jambi yeah nkuko umushumba arimo kubivuga urumva satani intwaro ya satani ya mbere nubwoba iyo yamaze kukubika mu bwoba aba yakwishe mu mitekerereze ntacyo ushobora kugeraho kandi ni nayo mpamvu usanga nyine akwereka amateka ari inyuma akakwereka ibyanze akakwereka ndetse akakwereka n'ingero nkuko twari tubivuze akwereka ingero z'abananiwe ariko hari umusore witwa Dawidi buranda mukunda cyane kuko nawe avuka yasanze hari amateka amutsikamiye avuga ko umwana w'umuhererezi mu Bisiraheli agomba kujya kurigira intama ayo mateka asanga arahari nuko byubatse nta kintu agomba gukora ariko Dawidi aba mu ishyamba araragira ariko kandi yubaha Imana Imana niyo yamukuyeho amateka amutsikamiye aza kuba umwami birasobanuye ko iyo Satani ashaka kukwica akwereka amateka agakwereka ibiri inyuma byananiranye kugira ngo uhungabane ni nayo mpamvu buri Dawidi yishe Goliyati ari naho nsoreza yishe Goliyati ariko Goliyati yari umuntu utera abantu ubwoba gusa akabatera ubwoba abisire ingabo z'abisire zikajya mu myobo zigahita zihisha ariko Dawidi we wifite icizere kandi wizeye ko Imana ishobora byose yanesheje Goliyati aramunesha aramutsinda kubera kwizera imbaraga z'Imana ariko Goliyati ariko wa mugani Goliyati uretse kuza kigatonoma gusa hari ikikorwa hari igikorwa na kimwe Goliyati yitirirwa yaba yarakoze uretse gutera ubwoba ndarakomeye kubisubiza nagira ngo mfashe umukozi w'Imana jambo yaravuze ryiza cyane ni ijambo giye natekereje ubundi umwanzi w'iterambere ryawe nahuru uyu munsi yakubwira yuko wananiwe kandi ahuru uyu munsi kera hari hateye ubwoba nduvuga ngo satana kwereka yuko unaniwe utabe Goliyati rero nta kindi yarashinzwe ariko yarafite n'imbaraga ariko zitari z'Imana ni murakoze cyane ibyo ari byo byose turabona nubwo imvura irimigwa turahindura miliyari ariko dukomeze nkuko twarimo tubivuga ijambo rivuga ngo ntugire ubwoba ntutinye ntukihebe ni ijambo Imana ibwira abantu yemera kandi yizera kandi uyu mwuka w'ubwoba wateye abantu benshi bamera nk'abihishe mu myobo ariko muri iki kiganiro imizi y'ikizere mu rusobe rw'amateka yacu ni iki turi gushaka kubaka muri uyu muntu udukurikiye ni ukugira ngo ave mu bwoba ahubwo yakire imbaraga kandi agera ahantu agomba kugira mushumba abantu benshi bafite ibintu bibatinyisha ni nibiheza byamara ubwoba none ikintu cya mbere kimara umuntu ubwoba ni imvugo y'Imana kuba Imana ivuze ngo ntutinye ubundi twemeranywe tunabwira abadukurikiye yuko ibitera abantu ubwoba birahari pe rero kuko Imana ivuze ngo ntutinye nuvuga ngo nubwo bihari
ngira ngo tuzakomereza n'ahandi tuzahasanga bigutera ubwoba ngo bizaba nk'ibitariho nubanga imisozi iriho amagambo ariho induru zirahari ibitero rwa birahari abakodesha amazu birahari ababuza akazi birahari birasakuza iyi covid ariko mvuga ngo ntutinye bivuze ngo hari ikigutera gutinya so nubara ngo mu ntwaro nzima ikura abantu aho bari bari nuko tudatinya none iyo dutinyutse tuba duhamya ko dufite umwami ukomeye imbere yacu hari akantu nje nshaka gusohorezaho gato cyane mbo kubankurikiye nta nicyo bitwaye burya abantu bose bagira uko basoma na akantu numvise kamfashe kanje gigenyine karavuga ngo umwanzi wa ukomeye wa hazaza nahuri ubu ngubu kuko hakwereka ko wananiwe rero habwire ngo hambere yaho narahanyuze ubundi bivuze iki uyu munsi this present iki gihe turimo mu myaka ishize hari ahazaza noneho niba ahazaza uhageze akagutera ko kandi hazaza wigira ubwo uyu munsi aho turi hari ahazaza noneho twageze hatubwe ko hazaza bitazashoboka urahabwira ngo mbere wowe kino gihe ndimo kera wari hazaza none nagukandagiyemo nibiri imbere Imana izabishoboza kandi insinzi yacu ntabwo tureye imisozi turi imbere ahubwo turebe iyo twatambutse tutahanyujijwe n'imbaraga zacu tuhanyujijwe n'imbaraga z'umwuka so mu rusobero rw'amateka ikintu cyitwa ubwoba niyo ntwari irimbura abantu ariko iyo twizeye Imana iratwambutse asifiwe bwana tandole bye ndashaka gusoza ntabwo nshaka kubatindiraho havuze iki rero muri runo rusobero umwanzi buri gihe wa hazaza hawe naho uyu munsi uri kuko aho uyu munsi uri hahoze n'ahari hazaza igihe cyatambutse so iyakoze biriya igikora biriya ubuse ko nkubwire satani utarakwisha uri muri ibintu nkuru ruhinja ntagushobora ukambakamba ntagushobora wiga kugenda ntagushobora ucyura gasore gatoya ntagushobora umaze gushaka ukamubyarana wa mbere no wa kabiri ukamemerana imisatsi yose tutavuze ukagenda ugakuru ukagera umunsi aho basha kwihahira n'agatasi k'icyayo kakinywera ubu nibwo byakubwira kuzagira ubwoba so iyaturokoye rero rebisayine more so intsinzi ya mbere ishingira ngo iyaturokoye iyatugaburiye iyadukijije iyatubwiye n'uyu munsi iracyabikora kandi ntibigarukira kuri uyu munsi izakomeza no kubikora bihure ngo Kristo ko yararesha n'uyu munsi ni kwari kandi ni kwazahora murakoze Silas rega ibintu mushumba avuze ni ibintu bikomeye ibintu bikomeye nange ndanezerewe ijambo rivuga ngo ntutinye hepfo ravuze ngo ntukihebe kuko ndi Imana yawe ntukihebe kuko ndi Imana yawe numurimbyi yaravuze rero ngo reka gutinya ibizakubaho Imana izakurinda urimo urabyumva nuko ngo ikurindira mu nzira zose ucamo ibiguhagurukiye nubwo bihari ariko Kristo ubwe agufasha kubokora gukomeje nzagukomeza mu byago no makuba nzakurinda mu biguhiga nzakurwanirira nzakujya imbere nzakugota nzakuba hafi wihagarika umutima ntutinye kuko ni Imana yawe iyi Imana rero tuyikomezeho kuko itubwije ijambo rivuga ngo ntidutinye bisobanuye ngo turi kumwe nayo kuko ituzi kurenza uko abantu batumenye we yikomereho gusa iracyari kumwe natwe hari abantu bafata Imana nkaho ari rifuti oya ntibishoboka nibayifate nka se oya ntago bishoboka bayifate nk'Imana ishoboye yego bayifate nk'Imana ikora ikomeye bayifate nk'Imana ibasha ibikora ibasha gukora ibirenze ibyo dutekereza Pawulo aherutse kuvuga ngo yego yaravuze ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira nibyo dutekereza bitewe nuko imbaraga zazo zigira gute zidukoreramo janvier ngo bimeze ntabwo Imana yakugeza ha amaso yawe atagera aha tareba remando ntabwo Imana yakugeza ha amaso yawe atagera kuko amaze gutandukana na Loti yaramubwiye ngo rambura amaso witegereze igihugu arangije areba urasira n'iburengera bwacu areba amajyepfo n'ijyaruguru iramubwira ngo ahayo maso ageze ndahaguha kuko burya imigisha y'umurokore ibarirwa ahantu hatatu icya mbere n'amaso kabiri n'ibirenge aho muzakandagira ntabwo Imana izakugezaho ibirenge bitagira bivuze ngo Dominic Costeri imit
niyo vizio y'umuntu uko yabwiye buramo ngo terera hagaramye rambura amaso rero aho utageza amaso yawe Imana dore Imana bivuga twabwiza ukuri eh komeza uvuga nta kibazo uvuga ibyo rugiye kuvuga ibyo rangiye kuvuga njewe njya gushaka bwa mbere aritse ko nta nubwa kabiri nashaka nta nubundi buzana nta nubundi zanashaka nagira ngo uri manyana rizahita mwembugiye njya gushaka umuntu yambajije ibyo fite arambwira teze ko dutomba iby'ubukuri bubibone hirya y'ubukuzarya iki yambajije cyazo kare umva nice numva koko nanye nkwire kugitekerezaho uwo wari umwuka w'ubwo nanjye koko sinabibonaga ariko ndangije mera nka nuza nka Yesu na kareba babaga baravuze ngo ubu ngubu mureba ngo twabonye abanaki ngo barebare ngo twirebye tubona n'inzige ariko Yesu na kareba babari birometero by'inyanja Imana yabambukije basanga nibyo birebire nta munaki numwe usumbaho ngaho aravatereka nkubwire ata abantu n'impumyi bareba ibya hafi ati twebweho twibutse imirimo y'Imana twibuka Imana yatugaburiye twibuka Imana yagize gute tureba n'inyanja yakamije dusanga abanaki ni bagufiye ahubwo niba uwiteka twishimira tuzabarya nk'abarya imitsi ntabwo ndi mu mwuka ariko mwuka murimo n'umwuka nyine muri abasore ariko ndashanga abantu bakunda iby'ubwenge banyuma ntabwo Imana izakubakira inzu udatekereza erega mu bitekerezo hari ijambo nkunda kuvuga ngo uzaryumva kuri telefone iravuga ngo mu bitekerezo byawe niho hahishemo ejo hawe hazaza heza bivuga ngo rero wibuke neza ko gutekereza kwa Dawidi ari byo byatumye w'umwami wa Isirayeli kumenya icyo akurikiye nibyo byatumye Eliya agabirwa imigabane ibiri ya Elisa Eliya Elisa kereza kwiza gutera Imana kurema biravuze ngo abadukurikiye mwese abakurikiye cano dukunda irembo ryera TV haravuze ngo hari abantu bundi batakaje ibyiringiro usanga agaramye kuburiri cyangwa mu nzu y'abandi ugasanga ni umucuruzi w'ibintu byose ariko atazo wabirangurira sayinati nzacuruza ipantaro nyabugogo samunani nzacuruza alimentation sakenda nzarangura inyanya samunani nzajya kuzana amateke hanaha ugasanga muri we afite ibitekerezo bivanze ku buryo Imana imwihorera ariko rengo stipare bonify aha maso yawe agera gutekereza ugafata umurongo nibyo bikura aho nubwo hari abantu bacuruza baryamye rero icyo nshatse kuba kuri aya magambo mu rusobe rw'amateka mu mizi miremire irimo kugira ngo uve mu bwoba gira imitekerereze ibintu byose bipfira muri bwa bwonko ahanga kuko aha hantu mu bwonko hamaze gupfa uburyo bita ngo ni peace of mind ibitekerezo byo mu mutwe amahoro yo mu mutwe noneho wamara kuyagira ukatekereza ikintu sinzi niba ukunyumva kandi abandi babikurikira wenda bajye mu mwuka bisobanure ibitekerezo byawe nibyo wowe ibitekerezo byawe nibyo wowe rero abantu barashanga Imana bakorere ibitari mu bitekerezo byabo agura ubwonko bwawe Change your mind. Twice. Let me tell you. Change your mind. Jamu ruhande mpamvuze kano kantu. Ngo dukore challenge. Ngo mana yanje ngo ndagusabye ngo ngabanyiriza urubyaro kandi bituma byarara bikora. Ako ntukambaze ndikomereje. Ngo mana rwose nguzanga abanyiriza urubyaro ibituma byara yabikoze. Mana yanje uzandinde sinzasebe ibyo arimo bimutera guseba. Mana yanje nge rwose ndabara narize sinabo muyede agasabiriza umuyede. Re mana yanje urabona rwose ndi umusore mwiza Imana yavuganye nanjye imbuza gushaka perime urasaba washatse perime ngo wangaburiye. Ugigisubizo ni change your mind. Change your mind. Forward. Hallelujah. Urumva iki kintu ushatse kugira ngo tugicukumbure kuko mu mizi y'amateka n'abarwanya turi banyirabayazana. Sibyo?
aratinya ati giye ntabwo nabo mu motari ndo umukozi w'Imana mimi ndasukuma neno kandi ntahaswe yarangiza akubwira ati motari ko naburaye wasukumiye twishe bwa buryo kandi basobanuka ikintu uko ugenda usaza ariko utakaza amahirwe ubundi hari imyaka igera amahirwe n'imibereho n'iterambere bigahagarara uko niko kure ukuri surahumvise hari ni nkahe Okada hari n'imyaka igera ukaba utagishobora gutekereza ibintu byakora nkubura nk'abasore afite imyaka 30 ashobora no kujya kurangura karara mu ndege ataruhutsa kirirwa acuruza kuko imyaka arabimwemerera ariko muri 50 60 atangira gutekereza akabona ngo kandi ubundi iyo myaka ni iyo myaka ya 60 na 50 ni imyaka yo gusarura ibyo babi byo kiri umusore abanyarwanda baciye umugani ngo igitu zo tushaje Ha rero mu mateka y'urusobe niyo mizi gukurikira kugira ngo bashe kuyubaka banzu ugeze amaso kure kuko Yesu yavuze ngo iki yabajije umuntu ngo urashaka yati gukira ariko yamusaba ibishyimbo ariko bimuha kuki buri Yesu ngo urashaka iki cyakabira sanga amazi ari mu ntango arabwira ati ntabwo njya kuzana ndi mudahayo ngayo tugendane Filipo atari ko rero Filipo tujya tuzaganira nge za z'intumwa tufite iki inkoni ibwira umukecu ufite iki utuvuta buri gihe Imana ni wa iremera kubiri muri twebwe ntibigombera kuba muremure ntibigombera kuba mugufi ntibigombera diplome ntibigombera amashuri ntibigombera icyubahiro ahubwo ibiri muri wowe nibyo Imana yubakiraho rima icyambere tubonye n'icyubwo igirira icyizere kabiri izere yaguhamagaye gatatu izere ko hari cyo wahindura so nitwe tumva kubihindura ugira ngo sinshoje giye ugira ngo se Aha. ndashaka kubaza jambi ubu ni ukuvuga ngo ngubu mu miziki zere karimo kubwira abantu ngo kinje yo amayina donc hindura imitekerereze nuko wibwira ugiye kubona Imana igiye gukora hari abantu bategereza Imana arakano ntekereje Hasa ni gutubwira Imana kugabanya urubyaro ugitaho murakoze cyane Imana ibaho umugisha ari mushumba ari mwari muspirie ndetse na evangeliste Silas Imana imu umugisha byukuri birasaba kugira ngo umuntu ahindure imitekerereze kugira ngo urusobe rw'amateka ya mizi sohoke uvemo bisaba guhindura imitekerereze kandi Imana ikorana n'abantu bafite gutekereza kwiza iyo ufite gutekereza kwiza Imana iragushyigikira ntabwo Imana igikorana n'abantu bafite imitekerereze iri down iri hasi bisaba kugira ngo ugire gutekereza kwiza rero ntushobora guhindura amateka ntushobora guhindura amateka yawe ndavuga ya mateka y'inyuma wowe ufite imitekerereze itagutse inaniwe bisaba rero kugira ngo ugire imitekerereze iri hejuru abantu bose bakoze ibintu bikomeye bari bafite gutekereza kwiza ni tunajya no mu buryo bw'ubuzima busanzwe abakoze ibintu bikomeye na abantu bari bafite gutekereza kwiza twajya no mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo gukorera Imana abantu bagi Imana igikoresha ibintu bikomeye na abantu bafite gutekereza kwiza urabona Eliya ahagurutse guhagarika imvura ntayerekwa ntahishurirwa Imana bimubwiye ariko kubera gutekereza kwiza kwagutse no kwanga ibibi aravuga ngo imvura ndayihagarika Imana ibonye Eliya yamara amaji yamaze kubikomfira yemera gukorana nawe iyo rero wagize gutekereza kwiza Imana ikorana nawe hanyuma reka tubwire abantu duteze amatwi gira gutekereza kwiza gira kugambirira kwiza Imana izagushyigikira izashyigikira imitekerereze yawe hari abantu bafite imyumvire isa naho icuramye ngo azashaka Imana yavuze arongora Imana yavuze ajye kwiga Imana yavuze acuruza Imana yavuze iyo mitekerereze iyo iyo mind iri puwa uyivuga ukeneye iyo mitekerereze irakenye ntabwo ikintu cyose umuntu agiye gukora ntabwo ari ukugomba kumva ko Imana igomba kuvuga kuko Imana irema umuntu yamuhaye ubushobozi yamuhaye gutekereza yamuhaye ubutware yamuhaye ubushobozi rero biravuze ngo ushobora kujya mu kazi Imana itavuze ushobora no gukora ubukwe Imana itavuze
ushobora gukora Imana ntacyo yakubwiye kandi kubera imitekerereze yarega Imana burya ivugira no mu mitekerereze yawe uko kugambira gukora ibyiza Imana ikagushyigikira rero ntago ari ngombwa ngo ikintu cyose ugiye gukora ubanze ngo wumve ngo Imana ibivugeho ntabwo wabona umuntu w'umukene ngo ujye kumuha ubufasha kumugaburira ngo ariko Imana ibanje kuvuga ahubwo uko gukora kwiza Imana ikintu kiza cyose ugiye gukora Imana gishyigikira Imana rero tugire neza icyo navuga gikomeye kandi kirenze nuko Imana ibasha gukora ibirenze ibyo dutekereza kandi Imana ishobora gukorana n'imitekerereze ariko urumva ibasha gukora ibiruta ibyo twebe dutekereza urumva twatekereje ariko hariho intambwe ya mbere gutekereza uko gutekereza rero Imana irazi gakora ibirenze uko gutekereza nyine ubwo byumvikana ko hatariho gutekereza urumva nawe nyine ni ikibazo birasaba ko umuntu abanza gutekereza ugatekereza neza ukagambirira kwiza hanyuma Imana ikaza ikagushyigikira Imana nayo ubwayo ikabikora ndagira ngo nubundi twinjire mu mwanya wo kugira ngo dusenge dusenge isengesho twese duhuriyeho ntago mushaka kuvuga ngo ni umuntu uyu n'uyu uri buri senge twese tugiye gusenga dusengera abantu bose Mana turagushimira uri Imana ikomeye uri Imana y'imbaraga Jehova Rafa uri Jehova Nisi uri Imana yo kwizera wi la tose benedera edo kitre ni wowe ubasha gukora abatakaje ikizero kibaye abari banani ubaha imbaraga ubahe ihumwe hari ibintu ugiye kurema mu izina rya Yesu hari ibintu ugiye gushyiraho kunonaha hari ibintu ugiye kunaniza ugire neza abantu ba hari ikintu ugiye gukora amatwi icano irembo rya ni izina rya Yesu kubwo kumva by with the months is our long ijambo ryawe rivuze ngo ntutinye the keeper wa mano release hari abari bafite gutinya kuko Imana haleluya kuko bari batinye hari umukobwa hari umusore hari umusore hari umugabo wari ufite gutinya ariko Imana iravuze ngo ntutinye ubu nonaha Hello me grows ni habihinduka mu buryo buri spirituel ndetse no mu buryo bw'ubuzima kandi bari bitakarira icize urakoze ku imbaraga zawe nibongere basubire bongere bubakike bagira icize bagira Imana icizere bakomere bagira ihumure urakoze mwami turagushimiye kuze amen Yesu abahezagire amen tubasezeye Yesu abahe umugisha Imana ibahezagire naho ubutaha turabakunda cyane amen nakagaruka ku irembo rya TV ni wanyu